Hello my people, ni ukuvuga ngo uyu munsi aha tugiye kurebera hamwe nyine uburyo umuntu ashobora gufata indirimbo yari iri videwo akayishyira kuri telefone ya gatushi ikaza kuvuga kandi yabaye audio. Ni ngo ubu nibyo tugiye kureba. Urajya Play Store wandikemo, urajya kuri Play Store. Urabona ko njye nta network mfite, no. Then nurangiza kuri search yitwa, wandikemo Visha Player, Visha Player ariyo iyi ngiyi. Urandikamo Visha Player, then nurangiza, njye nyifitemo n'ubundi. Icyo ngiye gukora ni ukuyifungura. Nimara kuyifungura, barahita banyereka indirimbo mfitemo. Noneho then weho tugiye kugendana akantu kandi nkwereke aho uraza gukanda. Nkwibutsa gukanda subscribe kuko hari video nyinshi nzambereka kandi z'ubwenge. Then urahita ukanda hano hirya yanjye, hano nkweretse ikimenyetso kariya ko hirya, kariya kaba kanyuma, weho niko urakandamo mu gihe uraba wamaze kuyishyiramo. Ni ukuvuga ngo hano tugiye gufata iri video, then tuyigire audio, tuyigire audio ushobora gucuranga kuri smartphone cyangwa kuri gatushi, pana kuvuga ngo ni kuri smartphone honyine. Then reka mfate wenda izi ndirimbo ebyiri, Then icyo uraza guhita ukora twihuse, uvuga ngo urabona ko hano namaze guselectinga ebyiri. Then reka nkupe telefone nkwereke, manze nkwereke. Urabona ko ngiyemo hano mu ndirimbo, urabona ko ziriya ndirimbo ntazo mfite ziri audio. Nta ndirimbo mfite zazo ziri audio, kandi izo maze gushyiraho zihita ziza hano hejuru. Kanze noneho twongere, tugiye kongera dusubire hahandi. Noneho then duhite dukanda convert, ngo tugiye kuziconverta, turaziconverta zize zabaye iki? Zabaye audio, nta mashini ukoresheje, ukoresheje telefone. Ni ukuvuga ngo ubundi bino bintu bikunda kuba kuri mashini, akaba ari iziconverta. Then ni ukuvuga ngo ubu zibaye zirangiye, ukuvuga ngo zirarangiye. Aha kadukore refresh. Ukuvuga ngo hano hantu ni ibintu urabona ko zirarangiye. Okay, urabona ngiyi jugunira na njyenyine, ni ibintu biba bigaragara. Then katuze turebe ibyo zaduhaye. Then urabona ko hano yanyiplayinzemo. Turi kwirinda copyright kugira ngo nyine aba dushyiremo ibyacu. Okay, then urakanda hano, urabona hano, urabona ko yabaye MP3. Iri MP3 ibivuga muri gatushi no kuri smartphone ivuga, nayo itari kuvuga kuri ntuza, itari kuvuga kuri itavuga kuri gatushi. Ndaje nkwereke nabwo ukuntu iba imeze. Iyi ngiyi urabona ko iri kuvuga kuri gatushi. Okay, reka tujyana. Ni ukuvuga ngo iki ni ikintu tugiye gukora. Tugiye kuza, tuze hano muri telefone. Then after, urabona ko turi kuyiplayinga, ni ya yindi twari dufite ya mbere. Then urabona ko yari MP3, MP4, ntabwo yavuga kuri gatushi, MP4 ikiri video. Okay, uvuga ngo rero icyo ugomba gukora ni subscribe, tukaba tubana video zikurikira. Turi kumwe, ciao ciao, muri video zikurikira.